Hello, nizere ko mumeze neza. Ni wa muhungu wanyu Dizo nk'ibisanzwe. Reka ndebe ba bantu bajya bambwira ngo barankunda, ndebe ko koko bankunda basangira nanjye umwaka mushya, banyifuriza na Noheli nziza. Nizere yuko ngiye kumera neza nk'uko namwe mumeze neza. Nimba mumeze neza nimwifuze ko nanjye mera neza, ndangize umwaka neza kubera mwebwe. Ubu ngubu muzicare mwiyakire mumererwe neza, ibintu byose ari byiza, njyewe ndaho ngaho nta kintu ngize kandi mujya mumbwira ngo murankunda ko gutanga ko bitamara ibintu, nibura waguze akantu nanjye nkareba yuko iyi Noheli ndayizihiza, ibintu ari fresh. Ejo bundi ku wa mbere ni Noheli, gerageza nibura ugure akantu nanjye ndebe ko nakigenza, nibura ndebe niyo kaba agafanta kamwe ko ntacyo bitwaye. Gutanga ntabwo bimara ibintu muvandimwe, ntabwo bimara ibintu kabisa. Shyira kuri 0780189809, ibaruye ku mazina yanjye ni XX Ndungutse. Ubundi nibura nanjye unsangize ku mwaka mushya, hari ikintu byagutwara. Tanga ntabwo bimara ibintu nshuti yanjye, dusangire nibura nanjye njye mvuga ati kabisa hari umuntu watumye uno mwaka nkurangiza ibintu ari byiza, akanoheri nanjye nkumve neza nk'uko abantu nabo bari kubyizihiza. Ndi kubona ku mbuga abantu benshi cyane kabisa bari kubyishimira cyane, nibura nanjye tuma nishima kubera wowe kabisa, urabukoze cyane.